ibinyamakuru bikomeye by'isi yose nonanga byamaze gutunga kamera zabo ku butaka bw'igihugu cya Israel akomeje kugenda habira imirwano ikomeye cyane n'ubundi ni imirwano ikomeye ikomeje kugenda ihuza ingabo z'igihugu cya Israel ndetse n'abarwanya umutwe wa Hamas bakomoka hariya mu gihugu cya Palestine bakomeje kugenda n'ubundi bakora imirwano ikomeye cyane ni nyuma yuko n'ubundi batangije intambara ku butaka bw'igihugu cya Israel kuwa gatandatu w'icyumweru gishize ni tariki 7 ukwa 2023 nibwo batangije iyi ntambara kugeza kuri ubu ngubu n'ubundi zingabo zo mu mutwe wa Hamas ziravuga ko gahunda cyangwa se ikigamijwe ari uko n'ubundi bagomba kuba bagaba ibitero bikomeye cyane ndetse bigamije no kuba byasibanganya iki gihugu ku ikarita y'isi ndike bashi kuba cyakongera kumenyekana ni ibintu byatunguye abantu benshi cyane mu buryo bukomeye bitewe n'ukuntu bari bizeye ubwirinzi bukomeye cyane bw'iki gihugu cya Israel ndetse bizeye n'igisirikare gikomeye kuri iki gihugu cya Israel ariko bikaze gutungura abantu benshi cyane kukuntu n'ubundi umutwe wa Hamas waje kuba wabaca muri humye ukaza kuba wabinjira na ndetse mu gihe rwose cyakanye ko guhumbya uyu mutwe ukaba wari umaze kuba wabagabaho ibitero bikomeye cyane ndetse no kuba minjiramo urufa rw'amasasu wagera ku 5000 mu gihe cyose bari bamaze rero kuba bakigura umutwe baje gusanga ibi ngibi byose byamaze kuba ndetse n'abaturage n'abasivile ndetse n'abasirikare bagera muri 300 bose bamaze kuba bakitaba imana ni mu gihe n'ubundi bivugwa ko abamaze kuba bakitaba imana muri iki gihugu cya Palestine harabagira kuri 30 bonyine ibintu bikomeje kugenda bigaragara ko rwose uyu mutwe wa Hamas ukomeje kugenda ukora intambara ikomeye cyane ku butaka bw'iki gihugu cya Israel ndetse bikaba bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane biravugwa ko n'ubundi indege z'intambara zigiye zitandukanye z'iki gihugu cya Israel zikomeje kugenda zihanurwa ubutitsa ndetse amagorofa n'agakomeza kugenda atwikwa mu buryo bukomeye cyane ni intambara n'ubundi ikomeje kugenda iterurujije abantu benshi cyane bagiye batandukanye ndetse bigakomeza kugenda biba ikibazo gikomeye cyane kuko bivugwa ko mu gihe cyose bishobora kuba byatungura na iki gihugu cya Israel kikabasha kuba cyazura umutwe ubundi kikabasha kuba cyagabana nacyo ibitero bikomeye cyane ku butaka bw'iki gihugu cya Palestine n'ubundi gisanzwe gicumbitsemo aba barwanyi bo mu mutwe wa Hamas dore ko n'ubundi aba barwanyi baba muri iki gihugu cya Palestine ndetse akaba ari naho baturuka mu kugaba ibitero byabo byose ibi ngibi rero bikaba bikomeje kugenda bitera ikibazo gikomeye cyane by'umwihariko muri iki gihugu cya Israel gikomeje kugenda n'ubundi kiberamo iyi mirwano ndetse abaturage bo bakaba bamaze kuba batanga kugenda bava mu byabo bitewe n'urutsaku rw'amasasu ndetse n'indege zikomeje kugenda zihanurwa amagorofa ari kugenda twikwa ndetse n'imodoka z'abaturage bagiye batandukanye zikagenda zitwikwa mu buryo bukomeye cyane biravugwa ko rero mu masaha yashize n'ubundi hari imibare yakomeje kugenda yiyongera ku mibare yari yagaragaye nk'uko nakomeje kugenda bikubwira hari hagaragaye imibare ivuga ko n'ubundi hari abantu cyangwa si abasivile bagera muri 300 bamaze kuba bakitaba imana imibare iri komishwenda itumbagiraho bivugwa ko kugeza kuri ubu ngubu noneho bakomeje kugenda bazamuka aho kuri ubu ngubu imibare komishwenda iba myinshi cyane ndetse bikavugwa ko muri iki gihugu cya Palestine ho abamaze kuba bakitaba imana arabagira kuri 30 ibintu n'ubundi bikomishwenda bigaragaza ko uyu mutwe wa Hamas wagabye ibitero bikomeye cyane kuri ubu butaka bw'iki gihugu n'ubundi cya Israel ni ibintu bikomishwenda biba bibi cyane ndetse ni intambara ikomishwenda huza ingabo z'umutwe wa M23 ndetse n'ingabo z'igihugu cya Kongo nayo ikomeje kugenda ibami cyane ni mu gihe n'ubundi komande zombi bakomeje kugenda bahangana mu buryo bukomeye cyane aho ingabo z'umutwe wa M23 zikomeje kugenda zikubita inshuro abarwanya umutwe wa Zalendo ni nyuma y'iminsi mike yarishize n'ubundi ingabo z'igihugu cya Kongo zimaze kuba zagira gucya n'ubundi zikambura uduce tugira dutandukanye tugera kuri 21 izi ngabo z'umutwe wa M23 kuri ubu ngubu rero biravugwa ku mutwe wa M23 urimo kugenda ushaka ubujyo n'ubundi wakisubiza utuduce twose tugiye dutandukanye dore ko binavugwa ko hari uduce n'ubundi wowe wamaze kuba wakisubiza ndetse ukabugamije no kuba wafata uyu mugi wa Goma ni byinshi bikomeje kugenda bivugwa ndetse izi zininca make dukomeje kugenda tubategurira ndetse amakuru arambuye ni mukanya gato ya cyane ntugiye kure reka tubashe kuba twabategurira aya makuru yose arimo kugenda avugwa mu bihugu bigiye bitandukanye habano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo nanakwibutsa niba ari ubwa mbere n'ubundi gazanga kuri cano yacu ukanda kuri subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'amakuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza bigiye bitandukanye tukugezaho umunsi ku munsi n'ugiye kure amakuru arambuye mu kanya gato.